guhera mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda makumyabiri n'icyenda byaravugwaga ko umwami Yuhi Musinga azanyagwa n'abazungu kuko yari yaranze kubayoboka, yewe n'ibyo kuba yakwigira kubatizwa ntabikozwe. Mu gice cya mbere cy'amateka y'umwami wa gatatu Mutara Rudahigwa twasize twibaza niba yarabashije kwigobotora abazungu. Iki ni igice cya kabiri cy'amateka y'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Ariko mbere ya byose reka tubanze turebe imyaka ya mbere y'ingoma ya Mutara wa gatatu Rudahigwa uko byagenze. Mutara wa gatatu Rudahigwa yimikwe aba umwami nubwo Perezida wa Kigali n'inzego ze babonaga Rwigemera ariwe wazungura se ku ngoma ya cyami, kuko yari yarakoranye nabo maze bibaha kumumenya kurusha uko bari bazi abandi bana b'umwami. Nyamara bakoresheje iperereza kugira ngo batazibeshya bashyiraho utazayobokwa na rubanda. Abatware bakomeye babajijwe barimo Rwubusisi, Kayibanda na Rwabutogo bahisemo Rudahigwa bihurirana n'uko ari nawe wari umukandida wa Musenyeri class. Inama ya mbere yo kwemeza Rudahigwa nk'uzasimbura Yuhi Musinga yabereye Kabgayi ku wa 11 Nzeri 1931, ihuza guverineri mukuru wa Kongo na Rwanda Burundi, Bwana Dickens, guverineri wa Rwanda Burundi Bwana Voisin na Musenyeri Leo class. Nyuma y'iminsi ibiri abo bayobozi bakuru bongeye guhurira Kabgayi babaza Rudahigwa wari watumiye mu nama yabo niba yakwemera imirimo mishya bashakaga kumushinga. Babonye byakiriye neza, bamusabye kubigira ibanga kugeza igihe cyo kubitangaza kigeze. Imihango yo gukuraho Yuhi Musinga no kwimika Rudahigwa yabaye nyuma y'amezi abiri izo nama zibereye Kabgayi. Mu gitondo cyo kuwa 12 Ugushyingo 1931, guverineri wa Rwanda Burundi yamenyesheje Yuhi Musinga ko avanga ku butegetsi, agasabwa kuva i Nyanza vuba na bwangu akajya Kamembe aho bari baramwubakiye urugo uguturamo we n'umugabekazi Kanjogera, abagore be n'abagaragu be bakeri yemerewe kugumana. Birumvikana ko iyo nkuru yamushenguye umutima nubwo yari ayiteze bwose. Wa 14 Ugushyingo 1931 niho yafashe inzira y'ishyamba igana i Kamembe ari kumwe na Nyiraruhi Kanjogera, abagore be n'abagaragu bahetswe. Abazungu bari bamubwiye batabice ku ruhande ko nagerageza kwivumbura bazamwambutsa Kivu akajyanwa ishyanga. Yibukaga uko bamufunze mu mwaka wa 1917 agasaba ko Imana y'u Rwanda yamanuka vuba ikamukiza Ababiligi basaga naho ari we baziye. Yarinze ajyanwa mu buhungiro yaranze gusinyira ko arekwa ingoma ku bwende bwe. Yakoze urugendo rugana Kamembe atazi uwo abazungu bazamusimbuza. Ubwo Yuhi Musinga yamburwaga ingoma ya cyami, Perezida w'u Rwanda Bwana Kobo yari yatumiye abatwari bose b'u Rwanda ngo bihutire kugera i Nyanza abahe amategeko ajyanye no gufata neza ubutaka. Ku wa 15 Ugushyingo umwaka wa 1931, guverineri wa Rwanda Burundi yamenyesheje ku mugaragaro abayobozi b'abazungu barimo Musenyeri class, Perezida w'u Rwanda, umuyobozi wa Nyanza n'abandi ko umwami w'Ububiligi yafashe icyemezo cyo kwicaza Yuhi Musinga agasimburwa na Rudahigwa wahawe izina ry'ubwami rya Mutara. Mu gitondo cyo kuwa 16 Ugushyingo umwaka wa 1931, umuyobozi yabimenyesheje abiru bakoma mu mashyi. Nyuma yaho Mutara wa gatatu Rudahigwa yajyanywe kwerekwa rubanda rwari ruteraniye ku kibuga cy'i Nyanza kugira ngo abashe kubonwa na bose. Yisunze umugina ariho havuye imvugo ngo Rudahigwa yimiye mu isoko ku mugina. Ko twabibonye mu gice cya mbere, Rudahigwa yimye ingoma afite imyaka 20. Umuco w'u Rwanda wabaga abaye umwami yataga ubwoko bwe agahinduka nyagasani uyobokwa n'abatware, rubanda bakamukomera yombi. Yacaga urubanza ntirusubirwemo, akagaba akanyaga. Yatabariraga igihugu iyo byabaga bibaye ngombwa. Rudahigwa amaze kwima ingoma yakomeje ishuri ye yaratangiye ryo gusobanurirwa Batisimu, ariko Musenyeri class atinza Batisimu ye bitewe n'impamvu zumvikana zuko yari umwami w'u Rwanda nk'uko umuco wabigenaga. Umwami n'undi wese ukomeye yagombaga kubyara nibura umwana umwe w'umuhungu azaraga ibye. Dukurikije uwo muco byari kugenda bite Mutara Rudahigwa yemerewe guhabwa Batisimu kandi akanashyingirwa gikristo, hanyuma ntabyara umwana w'umuhungu mu gihe Kiliziya Gatolika itemeraga ubutane kuri we? Niyo mpamvu yari gushaka se bwa kabiri, cyangwa se yari kurekeraho ntazagire uworaga ingoma? Ngibyo ibibazo byateye Musenyeri class
kugira inama Rudahigwa yo gusaba akarongora akurikije umuco, ariko ntahabwe isakaramentu ryo gushyingirwa atarabyara umwana w'umuhungu. Iyo nama yarayakiriye arambagiza Nyiramakomari mwene Kamugungu wo kwa Kimenyi, umwami w'Igisaka. Yarongoye kuwa 15 Ukwakira umwaka w'1933. Nyiramakomari yakuyemo inda ubugira 4 cyangwa 5. Umwana yabyaye akabaho igihe gito n'umukobwa. Icyo gihe yabatijwe izina rya Elizabeth. Ageze mu kigero cy'imyaka 2 yafashwe n'indwara itunguranye, apfa kuwa 2 Kamena umwaka w'1937. Nyuma y'imyaka 8 nta mwana w'umuhungu babyaranye. Mutara Rudahigwa yatandukanye na Nyiramakomari amwohereza iwabo, ubwo hari umwaka w'1941. Kwa 13 Mutarama 1942 Umwami Mutara III Rudahigwa yashyingiranywe gikristu na Rozariya Gicanda wa Martine Gatsinzi ukomoka kwa Semugaza mwene Kigeli Ndabarasa. Gicanda yari muto rwose, yari afite hagati y'imyaka 16 na 17. Ni Musenyeri classe wabasezeranyije i Kabgayi. Kwa 17 Ukwakira 1943 habaye umunsi mukuru wa Batisimu y'abami. Abatirizwa i Kabgayi nyuma y'igihe kirekire bari bamaze babitegura. Mutara wa III Rudahigwa yafashe amazina 3 ya gikristo: Charles Léo Pierre cyangwa se Karol Léo Petero. Izina rya Karol yarikomoye kuri Mutagatifu Karoli Mwiza wavutse mu 1983 apfa 1927. Yari umwami w'intara y'Abaframa mu Bubiligi. Yaranzwe no kwita ku mibereho myiza ya rubanda rwe, kimwe n'ishyaka ryo guharanira ubusugire bwo kwemera Gatolika. Izina rya Leo yarifatiye kwitura Musenyeri classe ineza yamugiriraga, naho irya Petero arishyiriraho kubaha uwamubyaye muri Batisimu, Guverineri mukuru wa Kongo, Rwanda, Burundi, Ghana, Pierre Likmas. Nyina Kankazi Nyiramuvugo yahisemo irya Radegonda kuko yari yarashimishijwe n'ubuzima bwa Mutagatifu Radegonda wavutse muri 1518 apfa muri 1587, wabaye umwamikazi w'Ubufaransa. Nubwo rero Musenyeri classe yari yaranze ko Mutara wa III Rudahigwa akora isakaramentu ryo gushyingirwa, yarageze aramwemerera. Icyo gihe yavuze ko umutima we umubwirizaga kureka Mutara Rudahigwa agahabwa isakaramentu ryo gushyingirwa, maze agezeho arawumvira. Nguko uko Umwami Mutara wa III Rudahigwa yashyingiranywe na Rozariya Gicanda. Umwami Mutara wa III Rudahigwa yaranzwe no gukunda igihugu, kwitangira igihugu byaba ngombwa akagitabarira, nibyo byari bimushishikaje. Ubumwe bw'abagituye n'iterambere ryabo nibyo yashyiraga imbere y'ibindi byose. Ubwo tuvuze ku iterambere, reka tuvuge ku iterambere ryagezweho igihe Umwami Mutara wa III Rudahigwa yayoboraga igihugu. Mu gihe cy'imyaka 7 kuva umwaka w'1932 kugeza umwaka w'1939 hubatswe paruwasi nshya 12 ziyongera kuri 15 zari zisanzweho. Ahubatswe paruwasi cyangwa se misiyoni nk'uko bayitaga kera, habaga hahindutse igicaniro cy'amajyambere, hashyirwaga amashuri, ivuriro n'izindi nyubako zibanze mu iterambere. Nta kwiyibagiza ko kuva mu ntangiriro amasomo y'Abatisimu yajyanaga no kwiga kwifata neza, kwirinda indwara ndetse no kwiga gusoma, kubara no kwandika. Zimwe muri kiliziya zari zubatswe mbere, Mibirizi, Zaza, Rwamagana n'izindi zaraguwe kugira ngo zibashe kwakira umubare munini w'abakristo. Mu mijyi ikomeye y'icyo gihe hubatswe kiliziya z'ubwiza bwakururaga amaso y'abagenzi: Astrida, Butare mu 1936, Kigali mu mwaka w'1937 na Nyanza mu mwaka w'1943. Kwiyegurira Imana byafashe isura nshya. Mbere y'umwaka w'1925 wanyuraga muri iyo nzira yabonwaga nk'umusazi. Umuryango we ugakora ibishoboka byose ngo umuce intege, byananirana bagatererayo utwatsi bavuga ko agiye kuzapfanika cyangwa se gupfata byaye. Ku ngoma ya Mutara Rudahigwa, kubaha abaciye muri iyo nzira byahindutse umuco mwiza, baba abapadiri, abafurere cyangwa se ababikira. Ububiligi bubonye ko mu Rwanda hagiyeho umwami ushaka gukorana n'inzego zibuhagarariye muri icyo gihugu, bwahize imbaraga nyinshi mu bikorwa by'iterambere. Umubare w'intara wavuye ku byicaro 4 by'ingabo: Cyangugu, Gisenyi, Ruhengeri na Nyanza byariho mu gihe cy'Abadage ubu 10. Intara nshya zashyizweho ni Astrida, Gikongoro, Kibuye, Byumba, Kigali na Kibungo.
umuyobozi w'intara w'umuzungu yabaga yongerejwe n'abashefu, abatware, abasushefu n'abamotsi bamuhuzaga na rubanda. Umuhanda uhuza Bujumbura na Kigali warubatswe unyuzwa Astrida, Butare na Nyanza. Uhera i Kigali wahawe ishami rya Rulindo, Ruhengeri, Gisenyi, irya Byumba, Kabare n'irya Rwamagana, Kiziguro, Kagitumba. Hari rero n'ishami ryahuzaga Astrida na Cyangugu, bityo ibyicaro byose by'intara bigashobora kugerwaho mu modoka. Mu mwaka w'1936 zari 100 gusa mu Rwanda hose, navuga imodoka. Urutindo rwa Nyabarongo rwubatswe mu mwaka w'1938. Mu mwaka w'1939 ku Gisenyi n'i Kamembe hubatswe ibibuga byashoboraga kwakira indege ntoya. Mu rwego rwo kurwanya inzara yari yarabaye kandi mu Rwanda ubuhinzi bwitaweho cyane. Rubanda bashishikarijwe kwita ku bihingwa ngandurarugo, ibishyimbo, amasaka, urutoki, ibigori n'ibindi. Hiyongeraho imbuto zitari zizwi mu Rwanda nk'ibirayi n'imyumbati. Ntabwo ibihingwa by'ibijyanwa mu mahanga, ikawa, icyayi, ibireti n'ibindi byibagiranye. Ubworozi bwaretse kuba ubw'inka gusa, hiyongeraho ihene, intama n'ibiguruka nk'inkoko n'ibishuhe. Imyuga mishya harimo ubwubatsi, ububaji, ubukanishi yinjijwe mu mibereho y'Abanyarwanda. Gucukura amabuye y'agaciro nka gasegereti, cyane cyane rutongo n'urw'inkwavu, zahabu na wolfram byatangiye mu mwaka w'1932. Amavuriro yabanje mu Rwanda yazanywe n'abaporoso ahagana mu mwaka w'1920, ashyirwa i Gahini, Ishyira no ku Kigeme. Ibitaro bya mbere byubatswe n'Ababiligi byashyizwe Astrida mu mwaka w'1932. Mu myaka yakurikiyeho bubatse ibindi i Nyanza, mu Ruhengeri no ku Gisenyi. Hafi y'icyicaro cya buri misiyoni habaga hari ivuriro ritoya. Ibitaro bya mbere bya Kiliziya Gatolika byubatswe i Kabgayi mu mwaka w'1937. Mu mwaka w'1925 Ububiligi bwasabye Kiliziya Gatolika kuyifasha mu burezi, kuko ariyo yari ifite abantu, abapadiri, abafurere, ababikira, abarayiki bakomoka mu mahanga bitoje kumenya umuco nyarwanda ndetse bagashobora no kuvuga Ikinyarwanda. Abazungu b'abakoloni bo bakoreshaga ururimi rw'Igifaransa. Nyuma y'imyaka 5 yo kunoza imikoranire, impande zombi zemeye gukorana. Leta y'Ububiligi ikubaka ibigo by'amashuri amato n'ayisumbuye, Kiliziya Gatolika ikayayobora. Ishuri ry'abana b'abatware ryari i Nyanza guhera mu mwaka w'1903. Ryimuriwe Astrida mu mwaka w'1932, riyoborwa n'umuryango w'abafurere b'urukundo, Frères de la Charité. Niryo ryatanze abayobozi ba mbere b'igihugu mu mirimo inyuranye, irimo ubuyobozi, ubunyamabanga, ubuhinzi, ubuvuzi bw'abantu n'ubw'amatungo. Mu myaka ya mbere yo kuyobora u Rwanda, Mutara Rudahigwa yakanguriye imbaga y'Abanyarwanda kwitabira amajyambere mu nzego zose. Ingendo nyinshi yakoreraga mu gihugu hagati zabaga zigamije kuzuza iyo ntego. By'umwihariko yihatiye kubaka Nyanza ayigira umujyi ukomeye. Yasabye Ababiligi kuhashyira ibitaro. Abihaye Imana abasaba kuhakingurira ibigo byabo no kuhubaka amashuri. Yatanze ikibanza cyubatsweho kiliziya, ayiha n'inkunga itubutse kugira ngo izuzure imeze neza. Yatajwe mu mwaka w'1943. Yubatse ikaragiro ry'amata n'aho kororera ingurube. Yashishikarije abacuruzi barimo abazungu, abarabu n'abahinde gushyira ibikorwa byabo i Nyanza. Mu rwego rwo kurwanya inzara ya ruzagayura yayogoshe u Rwanda hagati y'umwaka w'1941 n'umwaka w'1944. Yubakishije ibigega bihunikwamo imyaka. Mutara Rudahigwa yakundaga imikino, gukirana, guhiga, kugenda n'amaguru n'ibindi, maze ayishyigikira uko ashoboye kose. Ku mikino gakondo harimo guhamiriza, kubyina, gusimbuka, kuvuza ingoma n'indi. Hiyongereyeho indi iturutse mu mahanga, maze Abanyarwanda barayishudikira. Twavuga nk'umupira w'amaguru, usiganwa ku magare no kwiyereka. Umwami Rudahigwa yitabiraga ibirori birimo iyo mikino, akabifata nk'uburyo bwo gusabana n'imbaga y'Abanyarwanda, kimwe no gukomeza ubumwe hagati yabo.
Reka noneho tuvuge ku ikoni rikomeye umwami Mutara III Rudahigwa yanyuzemo mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo ine na kane n'Ukuboza umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo ine na gatanu. Mutara Rudahigwa yanyuze mu ikoni ryamuvunnye ariko rimuhumura amaso. Yarivuyemo agendera mu cyerekezo gishya cyo kwiringira Imana yonyine, aba ari nacyo ayoboramo u Rwanda. Iryo koni ni iry'urupfu rw'abantu batatu yabonaga nk'ababyeyi be, akabifashisha kenshi mu nama yari akeneye gasohoze neza imirimo ye. Harimo se umubyara Yuhi Musinga, Musenyeri Theoclas na nyirarume Francisco Rwabutogo. Nyuma y'uko yambuwe ingoma Karinga, Yuhi Musinga yagiye gutura i Kamembe we n'umuryango we n'abagaragu be bake bamufashaga mu buzima bwa buri munsi. Aho mu buhungiro yari ku ijisho ry'abatasi bamugendagaho, bityo agasurwa n'uwihaze. Kumugaragariza ubucuti byari bimeze nko kwigaragambya ku buyobozi bw'Ababiligi bari baramwatse ubutegetsi. Nyamara Mutara Rudahigwa we ntiyamwitaruye. Uko abonye akanya yaramusuraga, ntabikorere gusa ko ari umubyeyi we, ahubwo akanabiterwa n'urukundo yaramufitiye. Yari yaramugeneye umushahara wa buri kwezi umurinda kugwa mu ngeso mbi yo gusabiriza. Ntabwo Musinga yigishaga urwango yari afitiye Ababiligi. Yahoraga asaba Imana z'abasokuruza ngo zibarimbure hagaruka inshuti ze z'Abadage. Yabagaho ategereje kuzasubira i Nyanza. Amazina yise bamwe mu bana be yabyariye i Kamembe agaragaza uwo mugambi yari afite wo kuzasubira ku ngoma. Hari uwo yise Nzakigarurira, undi amwita Ndahindurwa. Si ukuvuga ko yarababajwe n'uko yasimbuwe n'umwana we, ahubwo yikomaga Ababiligi bari baranduje umuco w'u Rwanda. Uko kudahisha urukundo yari afitiye Abadage nibyo byamukururiye ishyano ryo kujyanwa ishyanga. Kuko rero intambara ya kabiri y'isi irose mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itatu n'icyenda, Musinga yumvise inzozi ze zigiye guhinduka impamo, arushaho kurata ubutwari bw'Abadage ku mugaragaro. Mu gutinya ko haba agatsiko k'Abanyarwanda bashyigikira ibitekerezo bye, Ababiligi bamwambukije Ikivu muri Kamena umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo ine, ajyanwa gutura muri Kongo. Niho yaguye cyangwa se yarutabariye ku wa 25 Ukuboza umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo ine na kane. Umugogo we cyangwa umurambo we ntiwigeze ugaruka mu gihugu ngo ushyingurwe i Riteye, aho benshi mu bami b'u Rwanda bahambwe. Mu gihe umwami Mutara III Rudahigwa yari akiri mu kababaro k'urupfu rw'umubyeyi we waguye mu mahanga ntabashe kumusezeraho, indi nkuru y'incamugongo yamugezeho iturutse i Bujumbura, izimumenyesha ko Musenyeri Theoclas wari umaze iminsi mike mu bitaro byaho yitabye Imana. Ubu hari ku itariki ya 31 Mutarama umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo ine na gatanu. Kuki isi yasigeshwe n'urupfu rwa Musenyeri Classe? Classe yavukiye ahitwa Imetz mu France ku wa 28 Kamena umwaka w'igihumbi magana inani mirongo irindwi na karindwi. Yahawe ubupadiri ku wa 31 Mutarama umwaka w'igihumbi magana cyenda. Agera mu Rwanda ku wa 21 Werurwe umwaka w'igihumbi magana cyenda na rimwe. Niwe washinze paruwasi ya Rwaza mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na gatatu. Ayibera umuyobozi wayo wa mbere. Yatoreye kuba igisonga cya Musenyeri Joseph Hirt Ukwakira umwaka w'igihumbi magana cyenda na karindwi. Yabaye umwepiskopi wa Vicariate Diocese y'u Rwanda ku wa 8 Gicurasi umwaka w'igihumbi magana cyenda makumyabiri na kabiri. Intebe y'ubushumba ayishyira i Kabgayi. Yatabarutse yujuje imyaka 40. 44 muri yo akaba yarayimaze mu Rwanda. Mutara III Rudahigwa yagiranye nawe umubano urenze ubuyobozi bwa roho. Amufata nk'umubyeyi we. Kuko rero niwe wamutoje kumenya kuyobora igihe yigiraga Batisimu. Amuvuga ibigwi kugeza ubwo Ububirigi bumutoreye kwima ingoma y'u Rwanda. Aramubatiza kandi amuhana isakaramentu ryo gushyingirwa. Igihe cyose yariho ubuyobozi bwa gikoloni ntibwashoboraga guhutaza Mutara III Rudahigwa. Yaramuburiraga, akamugira inama zikwiye kandi akamuvuganira. Yabonaga icyamugwirira cyaba kinakoze kuri Kiliziya Gatolika yari yarabatirijwemo. Nk'aho ibyo bitari bihagije, umeze asoza umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo ine na gatanu, Francisco Rwabutogo yafashwe n'uburwayi butunguranye ajyanwa mu bitaro by'Ikibungo. Akomeje kuremba, bamugiye inama yo kujya kwivuza i Gahini. Hari umuganga w'umuhanga. Yaremeye ajyayo. Hashize iminsi mike agarura agatege, arijajara. Mu gihe bitari bigishidikanywaho ko azakira rwose, nibwo hatangiye gukwirakwizwa inkuru y'uko nakirira i Gahini mu baporoso azahindura idini, agakurikirwa n'umubare munini w'Abanyagatolika. Kugira ngo abeshyuze iyo nkuru, Rwabutogo
yiyemeje kuva mu bitaro adakize asubira iwe mu rugo i Rwamagana. Yatabarutse mu ijoro ryo ku munsi mukuru wa Noheli ku itariki 24 Ukuboza umwaka w'1945 afite imyaka 38. Umwami Rudahigwa wari umaze kwakira ukwitahira k'umubyeyi we Musinga no kwa Musenyeri Class yabaye akibarirwa urupfu rwa Rwabutogo amera nk'ukubiswe n'inkuba. Yari akomatanije kumubera umubyeyi, umuvandimwe, umujyanama n'umugaragu w'indahemuka. Ntiyatinyaga kumwirahira kuko yari yaramugabiye ageze kure. None dore urupfu rutoranyije igihe yaramukeneye kurusha mu myaka yashize. Ruba aribwo rumutwara ari umugabo w'igikwerere. Ubuse rwose Rudahigwa yarasigaye hehe? Aha niho dusoreje igice cya kabiri cy'amateka y'Umwami Mutara III Rudahigwa. Naho ubutaha mu gice cya gatatu aho tuzakomeza kurebera hamwe ibyaranze ingoma y'Umwami Mutara III Rudahigwa, harimo n'umuhango wo gutura igihugu cy'u Rwanda Kristo Umwami. Naho ubutaha. Niba wakunze aya mateka kora kuri like bitwereke. Niba utakora subscribe kuri iyi channel kora subscribe kugira ngo tuzacikwa n'igice cya gatatu. Bye bye.